ikiganiro The Coach RB and Mike Show aho tuganira kuri business mu ngingo zitandukanye. Zimwe mu nkuru tugiye dufite zisa nk'izigezweho ku isi mu bijyanye n'ibyo tuganira by'umwihariko turaza kubabwira ko mu gihugu cya Nicaragua umuyobozi waho yemeje ikoreshwa rya cryptocurrency. Muri Tanzania perezida wa Tanzania witwa Samia Suluhu nawe yemeje ko igihugu cya Tanzania gikwiye gutangira kureba kuri opportunité ziri mu ikoreshwa rya cryptocurrency. Tumaze iminsi tubigishaho nk'ibibazo mwagiye mubaza, murumva rero ko ibintu tubabwira biba bifite ireme, biba bifite igufwa, ni ibintu biba bigezweho muri iki gihe. Ndabona noneho Coach RB yamaze kuhagera, nawe reka tumwakire, reka mwakire mwihangane gatoya. Karibu sana. Narimo mvuga ni ibintu tumaze iminsi tubwira abantu, nabonye byatangiye kuganirwaho n'amahanga mu cyo nakwita nk'amafaranga, uburyo bw'imyishyuranire. Bivuze ngo nawe ubushize wigeze kumbwira ibyo babitangaje, nyuma y'igihe gito umbwiye amagambo mu kiganiro yashyize no kuri Twitter ndabyibuka, uvuga uti Afrika izatabarwa na cryptocurrency, ubukungu bwa Afrika buzatabarwa na cryptocurrency. Ntabwo turagura ariko tureba aho ibintu bijya. Sinzi niba barabivuze nk'umupfumu, sinzi niba barabivuze nk'umuntu ariko sinzi niba ufite ubumenyi mu by'ubupfumu cyangwa uburaguzi bw'umutwe, ariko ubivuze ubimbwiye hashize nk'ibyumweru nka bitatu cyangwa ukwezi. Ejo nagiye kubona mbona Nicaragua, mbona Tanzania, Samia Suluhu perezida wa Tanzania yamaze gusaba umuyobozi wa banki nkuru ya Tanzania kwiga uburyo cryptocurrency yakwinjizwa mu bintu. Avuga ati abaturage bamaze gutangira kuyikoresha, badutanze kumenya ibyiza byayo, bati murebere hamwe uburyo mushobora kuyemeza igatangira kuba ikintu gikoreshwa muri Tanzania. Perezida wa Nicaragua nawe yatangiye kwemeza ibyo bintu, avuga ko rigomba gutangira gukoreshwa muri Nicaragua mu buryo bw'imyishyuranire. Rero ntekereza ko niho opportunité ziri, niho bisa nkaho isi kugana. Ni byiza ko abantu batangira kubyiga hakiri kare, ni byiza ko abantu batangira kumenya uburyo babyinvestisamo hakiri kare, ni byiza ko abantu bamenya amabanga n'imitego n'ibyiza birimo hakiri kare nk'uko usanzwe ubivuga. Nicyo nari ngarutseho mu kanya nseka, nahoze mvuga nti uyu mugabo wanze aragura n'umuramutse w'umutwe kuba bivuzeho bihagije cyane ubushize. Nkunda ekonomi, nkunda no gukurikirana aho ibintu biva n'aho bijya. Kandi birabibona, niyo mpamvu narimo gukora study ndeba avuga ni hehe Afrika yagerageza kurwana. Kuri manufacture Ubushinwa buraturyana, yagera kuri technology Ubuhinde bukaturyana, yagera kuri marketing cyangwa se branding Abanyamerika bakaturyana, yagera ku mafaranga Abanyaburayi bafite amafaranga twita amafaranga ashaje, old money y'amagugu. Mu Kinyarwanda bita amagugu aturuka ku binyejana n'ibinyejana. Noneho kiba nese ubwo bizagenda bite, nihe tuzabigenza gute, right? Arano tangiye kubera haba Afrika hari ikintu gishyashya, internet yaraducitse, yaradusize no turacyari slow, right? Rero ni cyakora kamwe mutanze tubashije kusimbukira kuri iki kintu hari cyo byadufasha. Retse ngaha sharing screen rebe na makuru yatumye Bitcoin izamuka byahatanye. Ntureba Tanzania. Wow. Na El Salvador nayo yarajemo. So Tanzania considers crypto and boosts Bitcoin as nations line up behind El Salvador to embrace decentralized finance. Wow. Nuvango ni nka bya biri twavugaga nyine. Tanzania, igihugu cya Tanzania gikurikiye El Salvador, Nicaragua nayo yatangiye option nk'izo, byahise bizamuka. Ngira ngo ubushize twabibabwiraga iri ku bihumbi 37 by'amadolari. Bitcoin imwe igurwa ibihumbi 37. None uyu munsi murabireba ku mibare, abantu mukurikiye televiziyo by'umwihariko n'abadukurikiye kuri Facebook, murabona ko yazamutse igeze ku bihumbi 48 hafi na 600 by'amadolari ya Canada. Yazamutseho hafi inshuro 8.5. Ahubwo byari 10 byagabanutse, byari 10% mu gihe kandi kitageze no ku cyumweru, kuko aha ni mu masaha 28. Ibyo ntibiba mbega ibintu. Amasaha 28 azamutseho gatoya, nuko nuzuka mu byumweru bibiri byari kuri 850 tubiganiraho. None nawe ugeze ku 1174. Uyerekeramo nyine
amanuka azamuka yerekeramo biba bizikora tu. ni ukuvuga ngo ubu ngubu dushobora kuzakanguka rimwe tukabona ugeze mu 2020. Aha ngaho ni igihe iherezo n'ubundi bizageraho kandi bitageraho niyo njye mbashaka kubwira abantu ufata amafaranga uvuga utanganya hombye ntabwo ubuzima buhagarara. Please ntushyiremo amafaranga y'ishuri ya mortgage agutunga ushyiremo aya extra. Niyo mpamvu bijya kuri 20 bijya kuri 0 ntabwo bindaza ijoro. Banyanga kuri icyo kintu ariko nk'ubu iyo urimo kureba hari n'ayandi ya BitClout ariko nikwereke nk'ubu nayo imaze kuzamuka akabashyira BitClout. Niba nyingingira abanyafurika mwananiye BitClout ariko nanjye ndiho kuri BitClout ahubwo sinzi niba reka turebe aho bigeze. Imaze kugera ku 112. aya n'ayanjye iyi ni stock market price yanjye nk'uko ngo ariko nashyizemo 650 y'Amakanada none bimaze kuba ama USD hafi 1000. So bimuragenda biza bivuze ngo maze kunguka hafi magana ngaho ubwo y'Amakanada ni 500 wenda y'ama US so hafi 500 umaze kungukamo n'undi hafi 500.